Sava, Papa Sava, Niyitegeka Garasiyo, Papa Sava, tiki Papa, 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 Papa Sava, tiki boy. Seburiko, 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 Papa Sava. Moderator. Muraho, mumeze neza? Okay. Mbanje rero kubaramutsa, hanyuma nashimira Cosmo TV n'akarere ka Musanze muri rusange kuba bantumiye. Turaza kujyanamo, sibyo? Okay. Nabateguriye ikinamico y'umuntu umwe, one man show, yitwa Ururo. Ururo urarubona? Intete no mbese hari utuntu tuba turiho dufata nk'aho ari utuntu tugize dute, duto, utuntu duto cyane, sibyo? Mushiki wa, mushiki wa, ubaye iki? Ubundi bitangira wabonaga ari ibisanzwe, ankurikira bwa gatatu. Cyo nari nikundiye, cyari kinejeje, nubwo nabonaga bazana ibyo kunywa, ababyeyi benshi bateye umurongo ngo binjire iwacu. Tuje kubuze mundu wera z'umwana wibarutse mwiza, batwihera inyama turarya, atwihera fanta turanywa, ibindi ntabwo byaturebaga. Akura neza, tubakondo nk'abandi, watangira kwiga utubuye natwo, ni uko iminsi yicuma niko ibihe bigenda. Mu gatuza nawe abateze neza, abasore bamureba bati: "Dore udutemere." Nibuka ubwo umunsi umwe numvaga ashwana na mama: "Wicira igitenge wa mukobwa we, urancira igitenge." Ibyo igitenge mwajya mubwira so, ntabwo muba mumubona, azajya yirwara aho ngaho anywa anywa anywa, namwe muze kuncira udutenge, murabona afite bingahe? Cyari igihe cy'imihango mbo, birumvikana gukora ibikomeye no kugira ibyoroshye, ibyo twese turabizi kandi ni kavukane. Ariko imihango yabaye ikibazo cye, aracyitwara, aracyitwararika. Uko iminsi igenda, ageze muri segonderi, abamureba ni benshi. Ko ndeba atari iyanjye. N'abamushaka ni uko. Iyanjye ni iyo. Ibyo kuza kwibinda imyenda. Mba nta n'ubwo ikatiye. Mpita ndabyumva. N'abamugaye aho yataye amaraso siti, nabyo tugombe tubivuge. None se si imihango? Mbona ari zimwe. Akabifata Ntabwo nk'uko. Ni zimwe, ariko iyanjye ndayizi. Buri munsi niko bamuhinda, boshye inyoni bahinda. Kandi papa amacupa atatu ntabwo yayabura ku kabari. Oya, iyanjye. Ariko Kotex na za pad ngo birahenze kurusha byose, ibyo ntiyabinzanaho. Njyewe mvuye gukina umupira, ikindi byari ukwahira ngo ntajya kuvoma, atajyayo se urayavoma mu nda harakurya se? Ninde hatarya? Nanjye iyo nahekanye imifumba cyangwa iki ntabwo harya. Twahoraga dusigana umwe ku wundi, umwe ukoze undi agakora. Ibyo by'imihango si imihango ye yari imbwiye iki se? Numvaga ntacyo bimbwiye kugeza ubwo bikomeye, byaje gukomera. Papa, ko mwagurishije ihene wampaye yo kugura pad? Ariko umukobwa agira ubwenge, ugira ubwenge wowe. Nzajya mfata amafaranga 1000, 2000, 3000, abakobwa batatu mwese. Ubwo rimwe agasiba, ubundi akazaryiga. Ntabwo twabaga tubyitayeho. Ntuzagize ngo abahungu 80 bari aha ngaha, ntiwasanga 20 n'ibyo turi kuvuga batabyitayeho. Ntabwo twari tubyitayeho ajye mu mihango cyangwa ntazayijyemo. Icyiza ni uko tuzagera igihe tukamushyingira, bakamurongora, bakadukwera mafu mafu. Umunsi umwe rero murokore amubwira ati bya padi nta kibazo, ariko nanjye ubwo nyine ibyo bihe birangiye abantu bamwe ntibabyumva. Ibya padi nta kibazo, buri kwezi kose ibya padi nta kibazo, ariko nanjye imihango irangiye, nanjye imihango irangiye. Iyo bitangira biba bishimishije, siko bimera. Dore rero reka inkuba zizakubite we, dore we, dore we, dore we. Amaze ibyumweru 3 acira. Papa ati munzanire icyo gishwamwe. Ndakubaza umuntu waguteye inda. Ati Gracia ikarame ncira ibobere 3. Urambwira umuntu waguteye inda, navuze ngo ziba. Ninde waguteye? Ninde waguteye? Ziba, nakubwiye ngo ziba. Iki gihe cyo kuvugana ngo akakubwira ngo ziba. Murokore, murokore. Reka njye kunywa, reka njye kunywa, ningaruka turabonana. Uwo mugoroba inkuba zarakubise, imirabyo. Rugo atetse. Ubwo ishuri byari birangiye, yabaye igicucu, yabaye igicibwa, yabaye ikigoryi, yitwa ikigoryi. Siko wagira ngo bamubyaye batamushaka. Umunsi umwe rero, ubwo nari nagiye gukina agapira, twari tugimbutse, ngarutse nibwo namusanze aryamye aho. Mushiki we, ubaye iki? Mbwirira papa uti ibyo washatse birabaye, noneho arapfuye. Narirukanse, nkirukanka ahantu hose, papa, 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 ako niyo yari akinywera aho hafi, ngira ngo kubera gutwita k'umukobwa we twese twari twarabaye igicumuro. Wamusanze mu kabari ni papa, umukobwa we arapfuye, aragapfa nawe, aragahamba, aragatumbaga. Karisiti ntashingiye uretse inzira narapfuye ni ukujya kwa muganga. Uko muzanye atemba, twasanze abaturanyi badutabaye. Mahirwe ntiyapfuye, arabyara, araheka. Ko baje kumusaba, baje kumusaba, bantu bose barahaguruka, bantu bose barashika. Mbonye bamuherekeje, waragiye, aragiye, rubanda bagira yabo we, yene inka zimujyanye, rubanda rugira yabo we. Nimumure baragiye. Aragiye. Yari umuhanga, acukirije kuri atatu, yari kuminuza. Ngo n'inka zimujyanye, rubanda bagira yabo. Mure baragiye. Nta kapadi bamuhaga. Yego zirahenze, ariko numvise zageze hano kosimopade, zageze hano kosimopade. Mushiki wawe, umugore mukorana, ntakababare, ntagashavure, ntakayibure. Ashimwe Yesu, umusore Kirisito wamanutse munsi y'ibisare, yarasize igitaramo gitogota mu ijuru, aza mu isi bamubyorogamo imisumari. Ariko mbwira, sindwana intambara za kuruwasade, ariko Imana yampaye ubwenge, itishishoza, ashyira mu gaciro. Iyo ibishaka, Garasiyani bayarangiza nk'ihene, bampamagara ngo nze kugwa igikoma, nkahebeba nk'izindi ngome. Ibaze wowe musilamu, musilamukazi, amashuri wiga, amafaranga bagutanzeho, ujya ubitekereza? Iyo Imana ikugira nk'iyo myenda, bakajya bamesa, bamesura, ejo bakagutera ipasi bakanika, ukwicara akakwicarira uko abishaka, wariye nawe bakagusurira, wari kuzigera ureba ukarama? Imana yaguhaye ubwenge ngo dukore, dukorane n'abandi, dufatanye. Aho ibintu biri abandi barabisangira, ibike batanu bisasira uruhu rw'urukwavu. Imana ntiyagize imodoka ngo bantware nk'abatazi aho bajyana, niyo bacunda mu mikuku. Ese ubiza kungira capati, ubu bwenge ngira bwari kumara iki? Bari kumanuza igikoma cyangwa se icyayi, hato ejo bundi bagatama umusarane nk'utagira ubwenge. Sayidiri wamwegeranye mukekamo kuba ingurube. Bamwe bakurye bakwita haramu, abandi bakwita kabenzi, ubwo abugirira neza bazakwita bemuwe. Ariko si uraho ngo urye gusa, unywe, wuzuze agatuza, ubundi ubyina ubyina ucunda wicunda, batutagira nawe uteza imbere. No hari ibyo nanga. Nanga umugabo mbwa arutwa n'imbwa. Hari ibyo nanga. Nanga umugore utamenya mugenzi we ngo amufashe mu kibazo. Kiriya cy'imihango cyo si ikibazo, ni ubuzima uko bukomeza. Se batayigiyemo twazarongora abandi ngo tuzabyara abandi nkamwe abo. Papa Sava utaragenda garuka mumuhe amashyi menshi. Subiramo ako kantu usorejeho. Donc umugabo agomba gufasha umugore, n'umugore agafasha mugenzi we. Ese nitutabafasha ko imihango atari ikibazo ari ubuzima, harya tuzarongora abandi ngo babyare abandi beza nkamwe? Aha ngo imihango ntabwo ari ikibazo, ni ubuzima bwacu, ni ubuzima. Aha rero mfite igihembo, ndagira ngo mbarize umuntu nka babiri, ababitsinda bitewe n'ikibazo bababajije, ababitsinda ndahita mbaha igihembo. Uwa mbere nazi. Dore uwa mbere ntabwo ari ikibazo cy'uko afite umugore, urumva ni ibibazo byabereye hano. Ikibazo cy'izuba cy'uko afite umugore ninde ugishaka ko gisubiza? Witwa nde? Nitwa ndi kumwe nayo Enoke. Enoke, bakubwiye ko pade za Cosmopad zishobora kumara igihe kingana iki? Zishobora kumara igihe kingana n'umwaka nanga munsi yaho gatoya nk'amezi 9. Andi mahirwe, andi mahirwe. Arabona amahirwe amwe gusa. Yego, andi mahirwe sibyo? Ni izihe ngaruka nziza eshatu, ingaruka nziza eshatu zo kuba ababyeyi abakobwa bacu bakoresha padi za Cosmopad? Ingaruka nziza eshatu. Zibarinda uburwayi. Icya kabiri, niyo umuntu ari mu mihango agakoresha iyo padi mwavuze, nk'umunyeshuri nta ngaruka zamugira ari mu kizamini yakirangiza neza. Icya gatatu, yifashishije iyo padi, mbese muri make nta kintu atakora yabashije kuyambara, kuko ni ingirakamaro kuyambara. Mwatubwiye ko ikomeye cyane, ikoreshwa mu gihe cy'iminsi myinshi. Sawa, murakoze. Arimo neza ra? Oya, nawe mubaze. Nawe mubaze. Ariko uyu musaza guma hano, guma hano, guma hano hejuru, guma hano ntacyo. Muraho, bakwita nde? Solange. Mukandayisenga Solange. Nawe ntabwo ndi kukubaza ibitandukanye n'ibyo nabajijwe, sibyo? Padi za Cosmopad abagore cyangwa abakobwa bazikoresheje ku bwinshi, ni izihe nyungu twagira haba kuri uwo muryango haba ku gihugu? Kubera ko umuntu azimesa ntasesagura amafaranga, ubundi ntabwo izi mbuga zidutunguye, twarazibonye. Uriya mumama yarazituzaniye, uriya Wini yarazituzaniye, Wini yarazituzaniye. Noneho urayikoresha yakwandura ukayifura, ariko nawe ukoga, ntabwo ariyo wawufura gusa utuzi. Noneho ifitemo n'akantu k'agashumi gafitemo indumane, ugashyira ahantu kakanagana uburyo katarambuye. Njyewe rero ndashaka nkawe wazibonye mbere, ingaruka nziza nkawe niba uyikoresha wabonye nyine zikungura iki bitandukanye n'izindi wakoreshaga? Ubundi kubera ko nje nkunda kuva cyane, buriya busanzwe bwuzuraga vuba, ariko kariya ko kubera ko gafite ipamba nyiza ntabwo kuzura vuba. Iyo kanduye ugakuragamo ukagashyira muri ka kandi wa mukobwa yatweretse, ukagafungiramo ugafata akanya. Icyo ni kimwe, ntabwo zuzura vuba. Ikindi ni uko uzibika ukongera ukazimeza, nta kindi kintu wumva nko ku gihugu se. Ubundi biturinda no gusesagura amafaranga. Gusesagura amafaranga nyine. Ikindi noneho, Ikindi ni uko ibindi byo babitwikaga bikangiriza ikirere, ariko ntibakibitwika ngo bakomeze. Si byo se nashakaga. Akira rwose. Yesu. Mumuhe amashyi cyane, atahanye padi nyinshi rwose, ariko n'uyu muhungu yagerageje. N'uyu muhungu wabyumvise, twasubiriramo inyungu gukoresha izi padi. Uriya mumama avuze ko kuzikoresha ari byiza, zibarinda uburwayi, zibarinda gusesagura amafaranga bari kuzimesa buri kanya buri kanya n'ibindi byinshi. Gusa nyine ako navuga, nanjye ndi umukomediye, ndi mu hantu henshi, mfite YouTube channel bita Ingoga TV, mwajya mugakora subscribe, banyita Tonoma. Uje guprofita. Yaprofise. Ariko kamemo urabyumva, ikoreshwa igihe kinini, nibura imyaka 2. Ikindi, iyo ukoresheje imyaka 2 uyimeze, uyanika ukongera ukayikoresha, uzigama amafaranga. Na ba bandi rero bagiraga imbogamizi, urumva ko atazasiba kubitwika kandi ngo byangize ikirere cyangwa aho babimena, nabyo tuba tubyirinze, sibyo? Ndumva ari ibyo ngibyo, mwakoze. Amashyi menshi kuri Papa Sava, amashyi menshi. Mfite ibindi bibazo. Ngwino muze hano muri batatu, mwiruka mwiruka mwiruka. Ngiye kubabaza ibibazo, ni kimwe, atsindwa muramuha amashyi, natsindwa muramuha amashyi, natsinda muramuha amashyi. Bu nawe aha twagiye, usubize wihuse.